Niba wenda upfukamye ku buriri si byo wunamye ku buriri uzagenda nyine wunawe amaboko yawe ufata inyuma gutya ufata ikibuno muri cya gihe rero ugifashe nk'igisha ubwenge ubwo ufashe ikibuno nyine niba ufashe ikibuno wunamye nyine umugabo ari kurongora ujye agifata ibyo ugifata nyine ugire nyine ubw'igicugusa nyine umucugusirize nyine nshimira abakunzi ba Mboga TV nize reka muri hose mumeze neza ndabasaba mukomeze mukore subscribe like share ndetse na comment kugira ngo mukomeze mugerweho n'ibiganiro kuri Mboga TV tubagezeho so nizere rero ko mumeze neza uyu munsi nagarutse nagarutse nyine twongere tuganire kuko tujye tuganira ndagira ngo nibarize abakobwa cyangwa abagore muri rusange ese wa mugore we wa mukobwa uzi ukuntu batari kigituba mbabarira ubanza mbwi uzi ukuntu batari kigituba ura hari abantu nyine usanga nyine niba bari n'ubugogi niba ari ibiki simbizi nyine akabazi nyine ngo kurongorwa ngo nyine ngo nukuryama gusa yajya gutanga hafi inyuma ngo akabazi ngo nukunama gusa sheri ni ukwibeshya biriya ntago aba ari byo ubundi niba ugiye guhungabwa igituba nyine yaba urungabwa yaba ikiri wawe simbizi nyine uwo ugiye kugira niba ugiye kumuha igituba ukaba ugiye kumuha ibintu nyine tariki igituba nyine asibone neza nujyaho nyine ukaryama gusa nyine ukibera gutya nyine ukaryama gusa ngo azigendera kuko ntabwo bari kukibona neza niyo bajya bavuga ngo ngajyaga igituba ngo hari igihe ngo kimwe ngo ni ikibunda nkari ikindi ngo ni umushoka niyo ibindi ngo ni ibiki ntiwamenye nyine amoko y'igituba ntiwamenye ariko ubwoko bwose ufite sibyo ubwoko bwose ufite gitarike nyine niba utazi no kugitarika sibyo ukuntu wowe niba ari kukurongora nyine tuvuge ari kukurongora uryamye sibyo uburyamye sibyo ugomba kuzamura gutya gatuza sibyo ukazamura mo gahoro hanyuma akagongo nyine ugasa nk'ugahina nyine akabona agashyize nyine imbere y'umukumbi handi nyine ugenda nyine mu matako hakirekura ku buryo igituba nyine kigenda kikifora nyine kikaza imbere nyine akakibona neza ariko aho ngaho iyo wagitaritse nyine gutya kikaza nyine gutya kikifora kikaza imbere iyo ari kurongora aba yumva nyine ari kucyumva neza nyine aba yumva gifite neza nyine ari kucyumva ariko nugenda ukagira nyine ukakimuha nyine bisanzwe wakunda ukimuha nyine ararongora nyine azumva biryoshyemo ari ku gakeye kubera iki ntabwo aba ari kucyumva cyose nyine neza sibyo ikindi rero niba uri kumuha kakandi k'inyuma hari ukuntu nyine wunama gutya ariko ukunama nyine ikibuno ukagifora ukuntu nyine sinzi ukuntu gusa ikibuno ukagifora ukuntu nyine ku buryo nyine cya kibuno kiri bugende kigaha umwanya urabona ikibuno kiba cyagiye kigapfuka nyine igituba ku buryo kiri bugende nyine kikifora ukuntu nyine kigaha umwanya nyine igituba kikagaragara kandi muri cya gihe uri kugitanga sibyo nawe ubwawe aya maboko yawe abiri kuko ubufasha igize ak'inyuma tuvuge niba wenda upfukamye ku buriri sibyo wunamye ku buriri uzagenda nyine wunawe amaboko yawe ufata inyuma gutya ufata ikibuno muri cya gihe rero ugifashe nk'igisha ubwenge ubwo ufashe ikibuno nyine niba ufashe ikibuno wunamye nyine umugabo ari kurongora ujye agifata ibyo ugifata nyine ugire nyine ubw'igicugusa nyine umucugusirize nyine ikibuno kubera ko nduba uri kugicugusa we nyine mu gihe aba ari kurongora nawe ukaba uri gutyo gusa ingore igenda nyine ikata hirya iza hirya ikata hirya nyine igenda yinjira mu byumba byose nyine kuko niba yarimo ararongora gutya si byo ugacugusa ikibuno gutya ari buyinjizemo uri kumva ari buyinjizemo nyine ikata ahantu niwongera gucugusa yongera ikata ahandi niwongera gucugusa buriya niba utabunamiza igituba cy'umugore cyangwa se igituba cyawe kigira ibyumba birindwi kandi ibyo byumba byose uko ari birindwi bivuge ngo byange bikunde sibyo byange bikunde niba umuntu ari kukurongora ibyo byumba uko ari birindwi byose bigombe abizenguruke sibyo kuko natabizenguruka ntabwo uzavuga ngo warongowe gute uzasigarana ikibazo nigeze kubatera sitori y'umuntu umugore umwe yagiye guca umugabo inyuma amaze guca umugabo inyuma umugabo aramufata amufashe bararwana barwanye haza nyine abashinzwe umutekano hamaze kuza abashinzwe umutekano umugabo aravuga ati rwose umugore arananiye umugore yaciye inyuma ibiki n'ibiki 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 abashinzwe umutekano si se wa mugore bitubwiye ngo duce umugabo wawe inyuma nyine
Mugore nyine harambye tayo kusi rwose. Babwije uko. Ubu koko umuntu araho ngaho arimo arandongora akigumira muri salo gusa habe no kwinjira no mu cyumba no muri koridori ngo arebe ko noneho hatari umwanda ngo awukuremo ahubwo yigumira muri salo gusa abashinzwe umutekano bafite barasetse barahubwo atari rwa mugabo ugenda wisubira kandi koko ni umuntu niba akurongoye ntazenguruka igituba cyawe cyose si byo igituba giteye nk'agasambusa nyine agasambusa kwakundi kaba gakoze gutya nyine gafite ntuza eshatu ni nakigituba nyine giteye uri kumva nubwo nagiteye kuriya giteye nka mpande eshatu ariko uri kumva biriya byo gifite ibyumba birindwi ibyo byumba rero kwa birindwi uba ugomba kumufasha sibyo akabyinjiramo neza cyane cyane muri cya gihe uri kumwaka inyuma sibyo muri cya gihe uri kumwaka inyuma njya mbona kwigabana ukagira ngo ndabe niba uri kukamuha nyine gitarika nyine ikibuno use nk'igifokono sibyo ugende nyine ugicugusa nyine ugicu niyo mpamvu uzabura abagabo benshi sibyo ajya aba ari gukora sexy aba ari kurongora ugasanga nyine arimo arakurongora kubita ku kibuno kandi aba ari kurya nyine akenyo agenda nyine akubita nyine hari igihe nyine agukubita ugasanga wababaye we ntabwo aba ari kugukubita kubera ko akwanze imana ibyishimo biba byamurenze kubera ukuntu nyine aba ari gukubita nyine ikibuno kiri kiragenda arakubita burya kikizamura kikongera kikimanura imbore yihita ikata mu kindi cyumba yakongera yakubita igahita yongera ikagaruka igakata mu kindi cyumba aba yumva ari byiza aba yumva kandi nawe nubwo bwose byanga ukabiceceka si byo nawe uba wumva ari byiza rero wikwihishira pozisiyo yose waba urimo si byo ugomba ni ngombwa koko ni ngombwa umuntu aba ari gukurongora nta nyine akubwira ngo ngasishe ngo wakwiriye kujya mu mata ko ngo wameze neza ndayakubwira iki we nta bwenge uzi we nta bwenge uzi tariki igituba cyawe neza si byo nyine ugitarike neza nubwo ntugitarika n'amata ko nyine azagira ute n'amata ko azirekura nyine wowe ugitarike neza nyine gutya ubona nagutya nicaye hano ku ntebe gutya nagutya nicaye hano ku ntebe kuko ngo ukubona nicaye undamutse nicaye gutya si byo ubona gutya urabona gutya ntagitayitse umugabo aje agapfukama hano mva yandongora rwose ntarangiza aje agapfukama yandongora ntarangiza kandi nawe akishima ariko uraho urasamye wasanga wenda hari igihe n'ubwo wajya ukagukoresha ukajya ukimerera gutya ngo urangwane mva nyine we kimutarikire neza nyine kiza imbere nyine asibone si byo ukimwereke neza nyine gutya akibone nawe nk'ubu ujyaho nyine ukagenda ukifata amategeko ukayafunga ukagira ute azahura na ka kana kari hano hanze kazi kugitarika kabizi neza usange kageze ute karamugutwara si byo uraho wasamye utazi ubwenge utamenye ibyo urimo menya ubwenge niba uri gukora ibintu ugitarike neza niba kugiye unazamura akaguru hari ukuntu nyine hari ukuntu uba uri gukora ibintu wazamura amaguru yacumita rimwe ukajya kumva nyine igeze nk'umwanga nyine ukumva nyine harakuriye hakurya rimwe gusa iyo iri kwinjira nyine iyo acumise rimwe acumita rimwe kabiri gatatu uba wamenyereye neza rwose aho hari umuntu babikora ugasanga niba yazamuye n'akaguru ari kubikora uri kumva ugasanga yatugenda yazamuye akaguru gutya ari kubikora ugasanga babikora gutya yababara ugatavuga ati mva undi kwibabaye wapi niba nyine ihangane ububabare nyine kuko acumise rimwe kabiri ariko nagira gatatu uraba wamenyereye nta kintu uri bwongere kuba urajya wumva ari byo biryoshye cyane kandi niba ari kubikora wizamura akaguru nyine ukazamure wifunge mu matako nako ugomba kukazamura neza si byo ugomba kukazamura neza nyine tuvuge urugero ukazamura nyine mo hano gutya igituba nyine ukizana imbere nyine ugitarike neza si byo akaguru wakazamura ariko n'ujya kukazamura si byo ukagenda yumva akazamura hari umuntu ukazamura ugasanga ngo yifunze n'ubundi arimo arinjira agira ute abyiga oya ibyo bintu ntabwo ari byo sibyo ntabwo ari byo erekana ko nyine erekana ko sinakubwira ngo ukira erekana ko uri muri mudu yabyo sibyo utarika igituba neza rwose umugabo akurongore yishimye kandi anezerewe nubigenza gutyo umugabo we ntabwo azigera gucima cyangwa se umukunzi wawe ariko nutabikora bano bari hanze baramugutwara birangiye sibyo hariho abakobwa bazi gutarika igituba turi kumva umukobwa akagenda akazi gutekera ewe
yarigeze kwicara mu bagabo rimwe kandi bose bafite abagore ajya numva buri wese ari kwirahira agakobwa kamuryohereje uri kumva kandi bose bafite abagore ukasha ngo runaka yarambyohereje se yarakuryohereje yaguhaye gute umva ngo yakimpaye ukuboko kugwa ngo rwose ngo yarire kuraga ugasanga akaguru yakashyize yarambitse wowe urabuzwa n'ikirata wowe urabura iki kugira ngo nyine umugabo wamuryohereze urabura iki tujye tuba abantu nyine tujye dusobanuka mu bwonko bwacu sibyo uraba urasamye umugabo wawe baramutwaye uraba wasamye tariki tuba neza hanyuma nurangiza umugabo wa duhere so rero nizeye ko mwabyumvishe basa mukomeze mukoreshe subscribe like share ndetse na comment.